Safe kids, go now. Double trick, aka school gangster, aka anaconda calabas, aka yama calabas. OG. Bumwe n'ubuzima ibindi niyongera ubaza umwana ufite nyina ni umuhoza amarira ureke bamwe bo mu migina bahora bashaka manika batamamarika paka mu madiva bigize batari na nina cyangwa bamarina basize amahina bakahunga banyina banze no guhinga ngo bazasiga amahina ngo batungwe n'umuzika paka amerika ngo barenze afurika ndetse na ziya Nero umwana w'irwanda wavukiye ku mihanda kwagura injyana akagereza imipaka ikagera hanze igakura abafana nkabonana abyuka aze ngo ku Rwanda ashaka ubukanda ngave mu mwanda abona idorari n'amanyarwanda Mete ku muhanda ndimo ndashakisha neza umukanda Canganya impande zose hirya no hino nkakomeza kwanta Wino dukora ni panda trop yageze mu gihugu I Rwanda Trigger slenga ni kuje apeti kumeza tukakurumanga Yatangiye kuva kera tukiri kwiga zahere na kwera Twakomeje kuyirimba dukunda injyana iratumenyera Iri giti mbarutse amateka ndabaha amagenge tuyayikosora Baduha ikibuga tuvura imitima bo bashye turababohora Byaje kwanga baratufanga ibyajya babigira ishyamba Bamwe bishari bakubya gupiga barandirira ngo ibyapa Ntibanakora imiganda urabizi pete ziba ziri gusambwa Zikazana inoma zisebya amandika ngo namura bringi na timba Noneho Trump yaraje nzajya mpaka sa mushumi ndege Mukuda kusi nka diki munarimo nabimushize nk'ifeke Muze tugumye dusenge ducuma urugendo mureke bahwere Dukomeze izacu tubaha amapavi y'impapu n'ipaka ibirere Byaje kwanga baratuvanga ibyajya babigira ishyamba Bamwe bishari bagumye gupiga barandirira ngo ibyapa Ntibanakora imiganda urabizi pete ziba ziri gusambwa Zikazana inoma zisebya amandika ngo namura bringi na timba Abana b'igikonde nizo tuba ibyondo duhora twambaye imihondo Twambaye imihondo nizo tuba ibyondo duhora twambaye imihondo Twambaye imihondo